afitiwe urwango ku buryo ashobora kwiherera ejo ntimwongere kubona Isimbi TV uploadings. Comments nyinshi zaba ari izihe? Turababaye. uyu mugabo mu mwaka ushize mu kwezi kwa 11 ndashaka mu byumve mu bantu ruzingiye mu kwezi kwa 11 uyu mugabo umudamu yaramubwiye wumva umudamu nawe yageze aho arakaraba aracya abonye udufaranga avuye kwitotezo rimwe duhora tuvuga abagabo batoteza abagore bamaze kuba babafata bakabagira ibikoresho byo mu rugo duhora twamagana abantu bagomba kumenya ko turi 2024 ntabwo tukiri muri 80 aho wumva ko umugore uramwicaza hariya umubwire ngo ntabwo ari umukozi wo mu rugo. Uyu mugabo yageze nabwira umugore avuga ati wowe ikintu agaciro ufite nuko wabyaye kandi urebye nta rutandukanye n'abakozi badukorera. Yakoresha amagambo akakaye ariko ayo ngayo kuyavuga byabigiye kubujarwa ntabwo ari byo biduhurije ahangaha. Twaba tugiye kujya in deep mu bintu bitatureba byo mu muryango. Ndi kuvuga ibyo hejuru kugira ngo tuze kureba impamvu y'ibi bintu. Ku bantu bashobora gukurura investigation cyangwa amakuru. Itorero uyu mwana w'umukobwa yabyinagamo umugabo yaravuze ati tumukuveyo aramuzana. So twihute bibiri ejo bundi birero mu kwa 7 I mean mu kwa 11 ngo sinzi ahantu yagombaga kujya kubyina n'impanganye ntabwo yagendaga wenyine. Remember ibintu bya YouTube byari bitangiye kubinjiriza umuntu wabibafashagamo ninde ni Sabe. Urukunyumva abwira umugabo we ati uyu mugore afite tugomba kujya mu kirore ahantu kubyina tubafite ikiraka turajya kubyina babyina maraba ibingibi transaction babyita gute uzazurebe ibintu nk'ibi niki cyangwa zirazakayirebwa. Noneho uyu nguyu ngo uyu mudamu avugana na Sabe ngo bagombaga sinzi ibintu nyine bagomba kubya akazi kabo. Saba mubwira ahantu yarari gukorera ikiganiro yaramaze gukorera akazi hano Sabe yarari gukorera. Muzi ko abantu bakora ama YouTube akenshi bajya gushutingira ahantu heza ku mahoteli usanga naho bamamariza amahoteli amwe namwe niyo bajya gushutingira ibiganiro. Ndashaka mu byumve neza bahageze noneho umukobwa aravuga ati mbere yuko njya mu kubyina let me pass kanze noneho tuvugane. Uyu mugabo ikintu yakoze yari afite deal ngo yarari gukina ya visa ntagomba ya visa yashakaga impamvu ahita agenda. Yashakaga urwiyenzo kuri uyu mudamu we. Icyabayeho umugabo aramubwira ati sawa genda sheri turahurira mu rugo sava. Umudamu akimara kurira moto umugabo afite uyu mugabo aratwara uyu mugabo aratwara nubwo afite ibibazo nubwo afite amabi nka nyina wa bizuru aratwara. Urumva umugabo ahita afunga imiryango y'imodoka afata moto aramukurikira. Ashaka mu byumve afata moto aramukurikira aragenda. Uyu mudamu akigera hahandi yaragiye guhurira na Sabe ngo baganire. Ho umugabo araje ntiyigeze aca Sabe ijisho ntiyamubonye. Undi ahita azaravuga ati wandaye we singufashe ahangane uje kubyinira ndagufashe bambwiye ko Sabe ari hano Sabe ari he ndagufashe mwari muje kuryamana murangije kurya ibintu muri ngo mugiye kubirya ndagufashe ari kunshi inyuma ibyo kubyina biba birapfuye. Ubwo babafashe ya mbere bajya mu rugo. Bageze mu rugo ba mudugudu baraza umugabo ati unatoka hapo naenda. Umudamu kuva mu rugo my friend umugabo amwirukana mu rugo afata ibyangombwa mbere yo kugenda. Ubuyobozi buraza umudamu asinya ko uretse abana batwaye nta kindi kintu atwaye kuko umudamu yari ageze ahantu kuyangana bimunanira. Umudamu arasinya umugabo arasinya ko nta kindi kintu atwaye abana be gusa. Umudamu asiga umugabo mu nzu afata abana baca waragenda ajya gucumbika. Hari ndivuga ngo umugabo gito uyandi magambo uyu ni umugabo gito.
urumva, aragenda. Uyu mugabo we yari azi ko amakuru avuga ko nawe ahari niba kino kiganiro arabizi, amakuru avuga ko yahamagaye umuntu, ndashaka mwumve, yahamagaye umuntu umwe muri famiye y'umukobwa, aramubwira ati mu kwa mbere ngwino ndebe azaba ari hano mu rugo rwanjye yaragarutse. Mwibuke mu kwa 11 ati azaba ari aha nakoresha imbaraga, nakoresha amarozi. Ako kantu k'amarozi rero uyu mugabo kumanza ari umupfumu, kumanza avugana na Rutanga. Iyo yasereraga n'umugore we yaravugaga ati wowe nzajya Tanzania nkuroge. Uyu mugabo nakasa mutwe. Urukumva, remember, uyu mugabo ahantu batuye n'ibyo bibazo by'amadeni barimo n'amakredi bafashe y'inzu, umugabo byaramurenze. Bibaye mu kwa mbere ntibikunze, na promise yatanze ko bazabana ntibyakunze, ko umudamu agaruka, abonye yabaye determine, umudamu w'icyo akeneye ni divorce. Kuva 2018 ngo uyu mwana w'umukobwa ntabwo yigeze agira amahoro n'uriya mugabo, aragira kumuca inyuma kuri wa mugore wo mu ntara. Uyu mugabo nabihakana nzamuzanira ifoto y'umudamu cyangwa muzanire n'uwo mudamu mbizane, uko bamugenje nawe yarabagenje. Nuko uyu mudamu ashaka plan B. Ariko se iyo nzu y'uwo Rutanga yahiriyemo Rutanga yubaka indi, abwire imandwa n'abazimu bamwubakira indi. Rutanga si wa murozi umwe w'umupfumu? Erega ntabyo, ntabwo ari ubuvuzi gakondo. erega ntabyo kuzimu byiza yuzuye bayahiriyemo. Se Rutanga yahiye aze, erega imbaraga z'ikuzimu ntizikora. Ubwo nawe umuntu araza kuvuga ngo ni umupfumu, erega ngende umwemera amana. None Kabutindi yahiye, ntabwo yarafite assurance se yubaka indi, ntajya avana amafaranga mu babeshya ngo aravura, azubaka indi. Mwihangana abantu bari kumwe ngo ni musengera, ntawe nsengera kumuha pole y'iki, naze tumukorere GoFundMe. Ntabwo yemera iby'abantu, ntabwo yemera iby'abazungu. Yaba yemera iby'abazungu twari kumugorera GoFundMe, ntabwo abyemera. Nabwira imandwa zimwubakira indi. Ngayo nguko dukomeze ibya Rutanga rw'amaboko nakagenze kumwe. So ibyo birangiye, umugabo bibaye mu kwa kabiri abonye umudamu ari procedure zigeretse. Ibindi kubabwira nuko amakuru mfite atariho ivumbi, ariko adafite gihamya kuko ntabwo izo mpapuro nazibonye. Hari urupapuro rwasinye n'umuryango, hakaba urupapuro rwasinywe n'ubuyobozi, hari abatuye muri quartier. Uyu mugabo gito wazonze umugore akashaka kumutunga nk'itanu na rimwe, yaje gusanga nta yindi plani ihari yo kugira ngo yivane mu kimwaro, yewe n'izo manza zihemo, agaragaza ko umudamu yamunaniye. Mwibuke mu kwa 11 yahamagaye umuntu aramubwira ati njyewe mu kwa mbere azaza nakoresha imbaraga ntazikoresha, nina ntazikoresha nzamuroga, ariko azagaruka azaba ari hano iwanjye. Turi mu kwa 10, turi mu kwa kabiri. Mwumva uko ibintu bikurikirana. Ukwa mbere araferinze, mu kwa kabiri azana plan B yo gushyiraho ikinyoma ko yafashe cyangwa uriya mugabo yaryamanye na Sabe, ko Sabe yamurongoreraga umugore. Ariko uyu mugore yaba aryoshye, umuntu warongowe n'itorero yabyinagamo akaba arongowe na Sabe bahuye. Ni ukuvuga ngo mu maso y'uriya mugabo, umugabo wese uhuye n'umugore we aramurongora. Ibintu nibivuga muhite mubikurura mu byumve. So nyuma yo kurongorwa n'itorero rizima, ahuye na Sabe nawe aramurongoye. Birababaje ku rundi ruhande. Nta nubwo ngiye Sabe yigeze antera agahinda nkimara kumenya realite y'ibi bintu. Umuntu wantegana n'uyu mudamu bro, uyu mubyeyi bambwiye amakuru y'ibyo numva ngize agahinda
kandi muzi ko njyewe nta so nyuma yaho uyu mugabo aravuga ati ngomba gukora ikintu kigasakuza noneho kagaragara nka victime niyo ntuza yaza niyo divorce yaza ikaza bigaragara ko victime narongoye narongorewe umugore ariho bivuye niko gufata ibintu uyu mugabo bizana mu itangazamakuru muri kubyumva abizana mu itangazamakuru afata umuzindaro w'umugore nawe ufite ibibazo bitamworoheye aramuzana ati fata iya mbere ngwino uvuge ibi ikintu ntazi yamwishyuye cyangwa yamukoresheje gusa uravuga Karara se Karara yishyuwe n'uyu mugabo umuntu ubiri inyuma 100% n'uyu mugabo wuriya mugore watumye Karara gukora biriya ari gukora ariko rero nkuko mubizi nagize gutya ndagenda ndavuga nti Karara we ni gati kibatumye kuza agafata iya mbere mu guhindanya Sabe Karara ni muntu ki nagize ngo n'umunyamakuru sanga urabona ko ni nk'abandi mbati ni nk'aba Dr Claude baba Pasteur Claude byabisambu bamwe bake baza bagafata YouTube channel wa nawe n'umuntu wagiye aterura YouTube channel agenda hariya atazi icyo bita gukora isebanyabuhanga cyangwa gukorera ibyaha ukoresheje social media kuva ku munsi wa mbere abihindanya abikora atazi ko ari gukora ibigize icyaha ni ikigo gifite ibyangombwa byo muri RDB ufite hari ukuntu abantu baza bakabona abantu bari gukora ibintu undi nawe akaza fa agahita akora nk'ibyo ngibyo kureba ba jihadi bari gutwika akareba abandi bantu bari gutwika kuri ku ma YouTube we yarazi kuda uza ukayora ubonye wese ukesurwa kubita hasi navuga ko yakoze ibintu by'ubupfapfa akora ibigize ibyaha agomba guhanirwa uko byagenda kose mu minsi mike Kara iragira butisiga izaba iri mu maboko itarayayo iyo niyo reality ko niko bimeze uyu mugabo yaramushyutse hari ibintu ashaka kuvugira hano kuko namutse mvuze ibimenyetso bigaragara ko uyu mugabo watumye uyu mudamu nahita ubwo amakuru yahita amenyekana ahantu yaje ava so uyu mugabo wangiye umudamu kujya hanze kugira ngo batangire ubuzima bushya kamwangira burundu akanga gusinyira abana wamushinje ko yaryamanye n'itorero yabyiniragamo wamushinje kubyamana na Sabe wamukoreye ibyo byose mubona ni iby'uyu mugabo nta hantu Sabe yigeze ahurira n'uyu mudamu ngo baryamane ntabwo byigeze biba ntabwo byigeze biba ikintu abantu bagomba kumenya uyu mudamu yagiranye amakimbirane n'umugabo we kuva 2018 bakimara gushakana harani makuru navuga bikagaragara nko kwinjira cyangwa bikinjira mu muryango ntashaka kwinjiramo hari ibindi bibabaje birenze ibyo my friend ariko twatugiye kwinjira mu muryango w'umuntu ibyo ngibyo ntekereza twabireka ntabwo biri ngombwa hari byinshi umuntu adashobora kwinjiramo ariko nyine iyo winjiye in deep urumirwa ubu ntekereza ko ikiza gukurikira cyangwa ubu ngubu ikiza gukurikira murebe ukuntu social media ari ikintu kibi Clara yaryohewe no kubwira abantu views zikiyongera ubu ngubu bagiye kuyoboka inkiko wenyine mwese muri aha ngaha social media ni icyuma gifite ubuga ahantu habiri uyu mugabo ntabwo yigeze ajya imbere ya kamera yashutse irangira butisigira agendera bwanuka bagiye kuyikanda amapumbu ntayifite bagiye kumukanda ijisho urukunyumva uyu mugabo yibereye muri divorce cyangwa ari guhangana n'iby'urugo none se Rodifa
nta jambo nguhaye barangije kandi urabizi ko ntabikunda urabizi kabisa n'ejo narakumanuye kiye kurangiza hangane uyu mukobwa yaza kuba afite ibyangombwa bya ni AMC ni RMC uze kumfasha haba babye muze kumbwira umuntu wakoreye ibyaha kuri social media agakora ibigize ibyaha bijyanye n'iharabika akabikora yataka institution cyangwa ikigo nk'isimbi bigenda gute abikoze nk'umuturage kuko uriya ni Rutumivu ni umuturage ntabwo afite ikarita gore we y'itanga amubwira ahantu agiye bivuze ngo icyo bakora agomba gukurikiranwa na RIB ntabwo agomba gukurikiranwa na RMC kuko ntabwo ari umunyamakuru yaba yarishyuwe akishyurwa udufaranga n'uyu mugabo ariko amakuru mfite ngo ni uko situwasiyo uyu mugabo arimo ntabwo abona amafaranga yishyura ari mu bihe bitamworoheye so story short mbere yuko nakira ibibazo n'abandi mugatanga ibitekerezo mufite Sabe muri iyi nkuru ni victime igeretseho indi victime Sabe simwemera Sabe sinkunda ibiganiro byo kuva tutsa abadiaspora azana umuntu utuka abadiaspora akavuga ngo abadiaspora bagura bafata amadeni y'amadolari 20 na pasinze Sabe uwo munsi n'ubundi no kuva mbere sinamukundaga n'uyu munsi amabarire ntago mukunda se mukunda ikiko nari umutinganyi simwemera nta mugabo ukunda undi mugabo ntabwo mwemera Sabe simwemera naka na gato bitewe n'ibiganiro bye ntabwo ngiye byemera ariko ibyo ngibyo ntabwo ngo dufatanya nkoresha amarangamutima ku buryo ngiyewe nshobora kuza ahangaha ngo mpeze inguni kandi mfite andi makuru na realite namenye kuba mu maso yanjye Sabe atandyohera cyangwa ngo mbona ashobotse ntibivuze ko adashoboye so mu magambo magufi ya rero ibi bintu uyu mugabo w'uyu mugore yabikoze ashaka gushyira kiriya kintu kuri Sabe nk'uko yagishyize kuri korari avuga ko yamurongoreye umugore kuva mbere mu rwego rwo kugira ngo agire self defense mu bintu bya divorce ese kambabazi ikintu kimwe kugira ngo mushyire muri common sense namwe murebe ibi bintu uyu muntu bashwanye ibi bintu bari kuvuga byabaye mu kwezi kwa 11 umwaka ushize kubera ko uyu munsi ari baje kubishyira hanze muri kumva icyo kintu akabishyira hanze ari uko promises yahaye umwe mu bavandimwe be ko mu kwa mbere umudamu azaba yamaze kumugarura mu rugo bikanga kubera ko abishyize hanze namwe muri bakuru kumugarura biranze akoze plan B yo kumuhindanya ariko amutwarana n'umuntu watumye akora ku mafaranga umuntu watumye akora ku mafaranga ni Sabe bafashije muri kubyumva uyu mugabo ku yandi magambo ni shayitani ariko uyu mugabo ni kwa kundi urabona iyo ukora ikibi utekereza ko n'abandi bagikora uyu mugabo ni ukuvuga ngo mu yandi magambo ni ruboro ararongora akarongora n'umugore w'umugabo utuye mu ntara so we muri we yumva kuko ajya gucumita hanze n'abandi ariko babikora n'umugore wari uko abigenza iyi ni part 1 ni ukuvuga ngo hatabayeho gusaba imbabazi zo guhindanya tugiye kuva imuzi uyu mugabo tuzane biriya bye byose natwe tubishyire hano Clara we nta kintu ndi buze kumuvuga ko agiye gufesinga inzego kuko ibirego biraza kujya muri RIB agomba guhanwa kuko yafashe social media ayikoresha mu guhindanya ikigo no guhindanya kuko iyo uvuze Sabe ugashyiramo isimbi ni ikigo iyo yavugaga Sabe wo ku isimbi uvuga ngo yahindanyije ikigo gifite ubuzima gatozi gifite ibyangombwa cyahawe na leta
uyu ni umuturage ugiye niwe uyu nguyu ni ukuvuga ngo niwe muturage naramuka afunzwe cyangwa biryojwe araba umuturage wa mbere mu gihugu uzize ubujiji binyuze kuri social media. Turi kubyumvikana. Iyi Nyirabutisiga niwe wa mbere ugiye kuba imbarutso y'umuntu wa mbere ugiye guhanwa n'ubujiji akoresheje kuri social media azize umudomo. Chris kanzemwe ku kantu ngaho mbaza ikibazo ashaka kumbaza muhungu. Co-host urahari? ndahari. Urumva icyo nashaka kubaza wahise ukivugaho, nashaka kukunganira ngo mvuge ngo uyu mukobwa agiye kuzira kubunza amagambo, gukora ibyaha by'ikoranabuhanga no gukwirakwiza ibihuha no gusebanya muri rubanda n'ibindi. No, uyu Clara we yewe ikintu ndi kwibaza bambabarire Clara ntakurikiranwe na RMC kuko ntabwo ari umunyamakuru. Ni umuturage wagiye arakoresha arishurwa akora isebanya. Asebya ikigo cya Ni Sabe. umuyutuba. Ntabwo umuyutuba ntabwo afite ikarita ya RMC. Amakuru ufite siziba yifite. Oya ntayo aba afite. Bivuze ngo yagiye akora guhindanya nkuko nabivuye imuzi, yagiye ahindanya ikigo cya Sabe kandi yishyuwe. Yewe afite gihamya ko uyu mugabo ari watumye uriya mugore Karara Nyakura aragenda. Ibi ndi kukubwira nkubwira ko ni ukuvuga ngo nituza gusubira inyuma, uyu mugabo nk'uko nabibasobanuriye yafashe iya mbere ashinja umugore we kuryamana na mwambwiye ko ari korale, ni korale, ni itorero yaririmbagamo, babyinagamo bya Kinyarwanda. Ni itorero. Urakoze cyane. Uyu mugabo nyuma yo gukora ibi yibagiwe ko ibyo byose ari kubikora. Uyu mudamu we yariregeje akamwihanganira mu mabi yakoze asambanya umugore w'undi mugabo, n'uyu munsi umugore yarasubiye mu rugo rwe, uyu mugabo akimusambanyirizayo. Ariko gufata ikigo nk'isimbi gifasha abanyarwanda, ikigo gishobora gufata kigafata Dr Nkakanimba kikamuvuza, ikigo gishobora gufata Mama Niki kikamuvuza, ikigo gishobora gukora ibyo twakoze nk'isimbi ugaterura ugashaka kukigira ingabo wikingamo amabi n'umwanda wawe ukora mu rugo rwawe utoteza umugore wawe. Ibi ngibi turaza kubyamagana, tuvuge ati tubyamaganiye rimwe. Uyu mugabo mbere yuko umugore ava mu rugo mu kwezi kwa 11 umwaka ushize, yahavuye biri official mu nyandiko, bamuha ibyangombwa aragenda avuga ko atwaye abana be gusa. Uyu mugabo aramubwira ati mu kwa mbere nzakugarura nkoresheje imbaraga cyangwa uburozi. Birababaje. Mu yandi magambo, uyu mudamu yahuye n'uruva gusenya, ntabwo yashakanye na vampire. Ibindi kubabwira imbarutso y'ibi bintu, nibazane amafoto cyangwa bazane ibizibiti, ifoto. Tureke ko wenda yaryamanye na Sabe, batwereke ifoto bari kuri iyo hoteli bafashe icyo gihe. Ntayihari. Najya kuri hoteli gore we amubwira ahantu agiye, ibyigeze biba. ariko kuki amagambo hindanya Sabe sibwo bwa mbere abikoze, kuko yabihindanyije itorero uyu mwana yaririmbagamo n'impanga ye. Si ubwa mbere abikoze. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, uyu mugabo ni umugabo uteye ubwoba kuko yangiye umudamu we kujya hanze. Umudamu amubwira ati wansinyiye nkagera umuryango tukawubaka. Umugabo aramubwira ati ugenda ujya he, guma hanga wowe uri umugore wo mu rugo. Uyu ni umugabo wabwiye umugore ko atemerewe gukora, akicara mu rugo akarera abana, akaba umugore wo mu rugo. Umudamu yari afite impano. Uyu mugabo ibyo byose yabikoraga we amaze guferinga gushaka visa inshuro 2 ayibura. Hari amakuru avuga ati, yabwiye umugore aravuga ati ibibazo dufite ahangaha n'iyenze itararangiye kwishurwa nzayigusigamo, bigusigamo ibi bitwaro bayikugurishirizeho ube mayibo muri iki gihugu ngiye kwigendera. Navuze ko nabivuge byinshi by'indani bitaza kwinjira mu rugo rw'abantu nkabafungura amakabutura nkareba ibyo bambariyeho, reka ndekeraho. Ariko ku yandi magambo,
Sabe muri iyi kese ni victime. Sabe arazira kuba byonyine yarafashe iya mbere agafasha bano bana. Tugarure wa muzindaro wacu rero. Uyu muzindaro we ugomba guhanwa n'inzego, akaba intangarugero ku muntu wakoreye ibyaha by'ihababika n'isebanya ku mbuga nkoranyambaga, agaharabika sosiyete ifite ibyangombwa n'ubuziranenge yewe n'ubuzima gatozi. Reka twumve abandi bantu. Muriya uraho, ndaho urakomeye. umva narwaye amaso ngo yimbwa ngo arayimbwa Wiki amaso aranyishe ngo ni amaso babanje kumbwira ngo ni amaso y'amarundi nyuma ngo ni amaso y'imbwa amereye nabi aya Abanyarwanda bayashyize. ntumbaze ibintu narwaye nanjye n'ubwa mbere mbirwaye ntabwo nsanzwe mbimenyereye Ubwo n'ubwa mbere uzayafungurire umuhungu wagukunze urukundo rwa nyarwo. ndakundwa n'isi mbabazi Ngayo nguko ngibi ibyo usanzemo ahangaha twumiwe agahinda kanyishe namenye ukuri baravuga ngo kuri kuzatubatura ejo ariko narababwiye njyewe ntabwo mba nababajwe kuko kuri ino mihanda nta muntu n'umwe batavuga rwose. iyo umunsi wawe wagezeho kukuvuga nawe urishaka ukibura ukazajya ugira ngo si wowe barimo baravuga, ariko njyewe ikintu ntajya numva kinambabaza kurusha ibindi kuko ubu kugira ngo ino entertainment yo mu Rwanda dushyigikirane wenda dukundane, sinzi ahantu bizaturuka, sinzi Imana izabirema muri twebwe ngo bigende gute ku buryo nyine hano iyo mugenzi wawe agize ikibazo nibwo abantu noneho babitiza umurindi ibintu bibi rwose umva bigashyuha bakandika, ariko iyo ukoze ikintu cyiza nacyo ntabwo bakivuga. Ngewe umusibe ejo naraye ijoro ryose ndi kuri YouTube ndi kumva ibiganiro bano bantu bo kuri YouTube bakora nyine barimo baravuga, mbona ahantu hose ifoto ari Sabe, ariko noneho nkazajya mbona title banditse najya mu kumva ibyo bari kuvuga nkumva ni ibintu bibiri bihabanye. Ngere kamere ku bantu ba mbere bavuga ngo gusenyera umuntu, nta muntu usenyerwa mw'abantu, kuko umuntu ni mukuru. Niba umugore wawe atabasha kuguha icyubahiro ugombwa umugabo akaza akamutereta akabyemera, ntabwo uzigera urenganya uwo muntu wamuteretse, ahubwo uzarenganya uwo mubana, kuko ubwo haba hari ikintu byanga byakunda kidahari gituma yumva ko agiye gushaka undi. Nta muntu rero usenyera undi, umuntu arijyana rwose. Ntabwo niba umugabo wakubaha umushuti we w'umukobwa akajya kumutereta, umugabo wawe nyine akaba akubaha kandi agukunda, aramubwira ati stop mfite umugore, cyangwa se simbizi uburyo akuvugiramo. Ariko wenda iyo ageze kuri level yo kubyumva, ubwo ndi kuvuga in case wenda bibaye turi abantu twambaye imibiri bishobora kuba, ariko so wowe uha icyubahiro umugabo wawe kihe ku buryo umuntu ashobora gutereta ukabyemera? Wowe umugore wawe icyubahiro kihe mu gihe umuntu ashobora kukugigira ukabyemera bikageza naho muryamana? Ibyo si ikibazo. Njyewe uyu mukobwa witwa ngo ni Clara ntago muzi, ejo hirya y'ejo ndara ndeba ibiganiro nibwo namumenye, kuko nawe nabonaga afite amafoto ahantu henshi, ndavuga reka njye kumva ubwo uyu nguyu niwe ufite amakuru. Mu by'ukuri yagumye agarura ngo buretse ngo mbumvishe tukagira ngo agiye kutwumvisha ibintu bizima, akabazanyamo ijwi rya Ketchup ngo Sabe ari kumubwira ngo ubwo ngo ni Clarissa wagowe, ngo kuki wamwimye ibiganiro, uri kumva ngo ubwo ngo ngiye ngo sindi umugore wagowe, ngo Sabe ngo yakira ngo abagore barira gusa. Ariko mw'abantu mwe yakira abagore barira, ubwo ko ari mwe mwari muvuze ngo Dr Kanimba isi njye sinumva ukuntu umuntu kwanza ashinga cano ye mu mazina ye mu bushake bwe mu bugombe bwe, noneho yarangiza agategekwa n'abantu ngo rero ngo nimba ngafasha abantu ngo agomba gufasha abantu bose. Mbese gufasha ni itegeko, gufasha abantu umuntu afasha kuko ari umutima we. Cano ni y'umuntu umwe, agomba no kwikoreraho ibyo ashaka. Ngiye bari abagore b'imanga kenshi igihe nagiye njya gukorayo ibiganiro nkabasangayo, sibyo nkasanga rimwe na rimwe Sabe ahari cyangwa adahari, ariko yabahaye umukameramani niwe wabafashaga mu biganiro byabo. Mu by'ukuri sinibaza yuko ubu ngubu ahubwo ikintu mbona Sabe azira ngira ngo hari nuko gufasha sinzi, ariko nawe ntabwo bigomba kumuca intege ngo azareke, kuko hari ababikiriramo. Niba hashobora kuza umuntu w'umudogiteri nka Kanimba bakamuha ubufasha akajya kwivuza tukongera kumubona yakize, mu by'ukuri hari ikintu cyiza kiruta icyo. Ese mwebwe ayo macano yandi murabikora bigakunda?
niba ushaka kuzana umubyeyi nka mama Nick bakamufasha akivuza agakira, hari ikintu cyiza nk'icyo abo bandi se bo barabikora. Ubwo mba ndahindukiye ngo ngiye kureba ngo undi mugabo ngo maze rero aba bantu bigize ngo barasesengura wa mana we, ngewe munambabarire muze no kuva munansobanurira iryo jambo ngo umusesenguzi, ngo ngiye gusesengura, ngo ngiye gusesengura inkuru ugatangira ugasesengura. N'uwo mukobwa witwa Clara n'uvuga avuga ngo ni ubwa mbere rero ngo nkoze operation, ndababaza ikosi mwarikoreye ibyo bintu mwihaye ngo mukora ama operation, ngo operation ngo runaka, ngo operation Murungisabe, ngo operation ngo Briane, ngo operation ngo Shenete, ngo operation. Ndibaza iryo kosi mwarikoreye hehe? Ayo makosi mwakorera ku buryo muhabwa ububasha bwo kuza gukora ama operation mu buzima bw'umuntu mukabwinjiramo. Uwo mukobwa nawe numvaga muri icyo kiganiro ari kuvuga ngo nyine ngo impamvu mubona ngo mfite ubwoba bwo kubivuga byose ngo nuko ari ubwa mbere ntangiye operation. Injiji y'umugore yaraje banza kuvuga ati nge sinari umunyamakuru, ati nagiye aho hana abo bakobwa bakorera ibiganiro kwa Murungisabe sanga bakora ibiganiro ba uploadinga kuri YouTube channel, ati mbona ukuntu birimo amafaranga. Guys, ahubwo RMC ifite akazi gakomeye niba rijejwe abantu bakora ama YouTube channel uko bwije nuko bukeye, ngo nsanga ngo binjiza gatubutse, ngo nanjye ndavuga ngo ariko ibi bintu wabikorara, ngo mbaza umugabo wanjye, ngo umugabo wanjye ngarambwira ngo ubusinge bye kamagabizo ngirwa abagabo de, ngo mbaza umugabo wanjye ngo niba ngo ibi bintu ngo nabikora, ngo niba ngo ubuse umuntu uzabugiye mu busutwa. None se ubu ngo buri mu biki wa mugore we, kuri mu busutwa ahubwo burenze n'ubusutwa umuntu ufite umugabo. Erega mujye munubahisha n'abagabo banyu. Uzi ko abagore mujya mu bujajwa abantu bakabanyuzamo ijisho bakanarinyuzamo n'abagabo banyu, nyamaze abagabo banyu nta kintu na kimwe baba barimo, baba baraho bari mu rugo bari kubashakira ibyo mufungura, uko muza mu busutwa n'umugabo wanyu akamucishamo ijisho. Ubwo uwo mugore ngo ubwo ngo murabona ngo mfite ubwoba ngo nukubera yuko ngo natangiye nyine ngo operation, ubwo ngo operation nyine ngo ntangiye ngo yasabe ngo ndi kubigenza gutya. Umugenzi we wundi nawe ati rega ati harimo n'ishyari ry'uko ari we mu YouTubers ugiye kuzuza 1M, ati kandi ikindi akakira abagore gusa ngo yimye ba Patino. Ndahamya neza ntashidikanya yuko Sabe atajya avugana na Patino, nta nahantu bigeze bahura bavugana, sibyo? Kandi nta muntu wamanuza, hari umuntu waba ifoto ya Clara nayinyoherereze yego ni umuntu ifite ayikoherereza, sibyo? Ngo nanjye Sabe ngo uwo ni Clara, ngo nanjye Sabe twaravuganye ngakunda gushishikariza abantu gukora divorce. Ariko gute umuntu yaza kukubwira ngo ukore divorce ukayikora wa ko nta muntu nzi ufata kuri radrapa adakuze atari mukuru adafite ubwenge? Ngo nanjye ngo twajyaga tuvugana ngo sinzi ibintu twavuganye ngo barambwiye ngo ariko ngo nanjye divorce nayikora. First of all nibyo mwavuganye n'ubyibuka. Ikindi kandi niba muba mukeneye ko tubizera tukabizera tukavuga ko muri abantu bavuga ukuri, iyo ubu mwavuze ko izo video muzifite, mwavuze ko mufite ama video Murungisabe bari gusohoka muri iyo hoteli, mwavuze yuko mufite chat n'ama voice note, sibyo? Ibyo ni ibintu umuntu abika akaza kumvisha abantu. Ni ukuri turi kuri space iriho abantu barenga 500 na 700, sibyo? Ni muze muzana izo VN muzumvikanisha ahangaha tuzumve koko, sibyo? Nimurangiza muzane n'iyo video tuyibone koko tujye twavuga ati yego. Ariko ibi bintu rwose by'amashyari, ibi bintu nibidashira muri iki gisagara turimo iki ngiki, ndakubwiza ukuri sinzi ukuntu bizagenda. Umuntu w'umugabo ufite ubwanwa wihagarika ahagaze akaza kuri YouTube ngo ubu rero nje gusesengura ngo ngiye rwose ngo ndi umuntu w'umugabo ngo w'abana 4 ngo n'umugore ngo murumva yuko ngo ntaza nje kuvuga ubusa. Ngo ubwo rero ngo Murungisabe ngo ngiye ngo turaziranye ngo ariko ngo ngewe ngo bamaye ubuhamya bw'uko ngo ukuntu gakoresha ibiganiro ngo byagezamo hagati ngo bakabwira umukameramani ngo kati, ngo bakazana igitunguru ngo bakagikata. Uwo ni umugabo ngo bakagikata ngo umuntu akakirebamo ngo akagaruka avuga ngo nuko ngo byarambabaje ngo narawukanye. Ngo iyo uri umugabo utajya kuvuga ko wahukanye ntibaguha ikiganiro, ngo iyo uri umugabo uwo ni umugabo watangiye avuga ngo nge ndi umugabo w'abana 4 n'umugore, sibyo? Mu by'ukuri kandi hari abantu bareba YouTube aza akareba title honyine banditse agahita bifata nk'ukuri. Nge njya mbabona nk'iyo banyanditseho inkuru nk'urugero nkanjye gahita mbona umuntu yaje kumbwira ngo Brian ibi bintu koko ngo warabikoze. Ariko mu by'ukuri mani ntabwo mugomba kwizera ibi bintu n'umuntu utazi Sabe, n'umuntu batarahura, n'umuntu bataravugana.
n'umuntu bataravugana ngo afunguye YouTube channel ngahise shyiraho. Ese niba koko ufite icyo kinyamakuru cyawe cyitwa niba ari Clara TV niba ari simbizi whatever, kuki udashaka kuzana ibimenyetso uvuga ati dore ngewe ndahanda umunyakuri akira, dore iyi ni video yiwe arimo arasohoka muri hotel aho yasohokaga, dore ama voice note yavuganaga n'uwo mama ajya kumusenyera urugo, dore byagenze gutya na gutya kugira ngo bigende gutya. Mu by'ukuri ndi mukuru nako ndi mukuri, sinzi impamvu nge kuko we yavugaga ko Sabe yanze kumufasha kandi nyuma kongera akigarura ngo yantije bampaye umufotographe wiwe uri fata by'amavideo, sibyo mani? Simbizi, sinzi ibi bintu ahantu bizarangirira, sinzi ahantu ibi bintu bizarangira, inzangano ziba mu bantu ukanagaruka n'ubundi ukabivuga ngo nuko agiye kuzuza ngo 1M. Nta muntu utemere gushinga channel, nawe uzayishinga n'uzuza 1M ni amahirwe yawe, utanayujuje nabyo n'ukwihangana gutya. Ibi bintu nibidacika by'amashyari no kuza guhimba, ariko uwo mugore Clara we rwose natazazana ibimenyetso ngaza bitereke hariya nkuko yabivuze ngo video. Hari n'iyindi njajwa y'umugore ivugira hejuru yitwa niba ari ngo mana wambabare nkamwiwe ngo ni Wahara, niba ari Wahara niba ari Rayira, ibintu byitwa nk'ibyo niba ari ngora nazi, sindamubona no kwisimbi, sindagira gute, ariko ari ngo bakata ibitungo. Numbwiza ukuri nanjye kwisimba aho ndahakorera ndetse n'ahandi hantu ndahakorera. Uwo Patino wumva waje avuga ngo bamwimye ibiganiro, yarongera navuga ngo na M Irene ngo yamutwariye umukobwa, ngo umukobwa ngo yari yarazanye mu bintu ngo bazajya bakinana amasinema, ngo Irene aramutwara. Nta muntu utwara undi guys, n'ubundi hagenda uwari ufite gahunda yo kugenda, n'ubundi hagenda wagombaga kugenda. Nta muntu basenyera, hasenyerwa n'ubundi wendaga gusenyerwa. N'ubundi urwo rugo nta rwari ruhari, ubwo niba byaraswenyutse byaswenyutse ko n'ubundi byagombaga kuba byagaswenyutse, sibyo? Ariko mwifata murungi ngo mwagisha abantu muvuga ibintu bitabaye bidafite ibimenyetso. Ngaha turi kuri Twitter, nimuhamagara abo bantu Godfa, niba ufite nimero zabo ubahamagare, buri muntu aza playing twumva ijwi. Nta muntu utazi ijwi rya Sabe, sibyo? Bari playing tubyumva arimo arivugira ati ngewe se wangize gutya byangendekeye. Mwibuke ko Murungi Sabe nawe afite umugore, sibyo? Afite n'ababyeyi, afite na ba nyirabukwe. Abo bose ni abantu bose baba bari hano kuri Twitter cyangwa se kuri izo YouTube barimo barareba. Mu by'ukuri kwa ko baba bakiri kumva ibintu hirya hino ntawe ujya gusambana ngo ajyane n'undi ari ijyana. Nabo ndibaza yuko ubu si muri bazawe nk'umugore biba bimeze bite? Kwanza wewe ashobora gutangira ati yego wenda nibyo niba atari umuntu ukunda guhita yumva ibintu vuba, sibyo? Ahubwo nawe muri kumusenyera ngo murimo muratwika ngo murashaka views. Gute umuntu aza akababwira ngo nge ntago ndi professional mwuno mwuga, nabonye abandi babikuramo amafaranga nanjye ndabishinga, mwarangiza mukajya kumva ibintu byiwe vrema mukanabyitaho mukanabifata nk'aho ari ukuri. Yabanje kubibwirira yuko w'ibyo bintu ntabyo yarazi, ati nge mfite ubwoba ko n'ubwa mbere nanze operation se mwakoze ikosi mwarikoreye hehe? Umva reka nze mbanze njya kwishyira umutima mu maso ndaje. Sawa DJ turagutegereje. Myaka Godfather yagiye. Uri makutavuga ababyeyi nako ababyeyi kutavuga, urabona atari twe dusigaye. Sorry, narindi bizeho gatoya ndi mu rugendo, ariko nuko nubwo bavuga ngo ese navuga playing namyutinze uzi ko navugaga Mike mutinze bana. Sorry, Wavuze ngo urasubiza tanza byaracanze. Ni ukuvuga ngo mbere y'uko haba ababyeyi afata ijambo, ni mu ndebere kuri dashboard, murebe kuri dashboard inkuru iragira iti muze mwisomere. Thank you ababyeyi, ni muze murebe kuri dashboard ngiyi nkuru, ni musome. Haba ababyeyi fata ijambo. Ikintu nifuza kuza kumfashaho, ndashaka kudusobanurire. Uyu ni umuturage Cresi, ngiye kukuboroka wabusawe. Uzi ko ndagusigira ko hose ugatumuka ugacaho
bakabura abantu bayobora nawe ndi gukora tweet haba babye nk'umuntu ngize amahirwe ndagufite nubwo uri mu rugendo uze kwihangana uri umunyamategeko uri umunyamakuru yewe ukabona umunyamategeko RMC ikora iki iyo umuturage akoreye ibyaha umunyamakuru w'umwuga ahanwa ate uyu nyirabutisiga iyi kabutindi ibi yakoze ibi byaha yakoze nimuze gusoma aho hejuru nasa nk'ubyanditse ndagira ngo ubitubwire uyarahanwa ate umuturage usanzwe ashobora guhanirwa muri RMC kandi atari umunyamakuru bigakunda cyangwa ari biraza kwitabazwa mu ihindanya ryakozwe n'umuturage rubanda ruciriritse rukabikorera ikigo kigengwa na RMC dusobanurire tumenye kuko amakuru avuga ko uyu mugore yakoreshejwe mu kuharabika Sabe agatumwa n'umugore w'uriya mugabo niyo makuru ahari niko bivugwa kandi ayo makuru ntabwo ari kure y'ukuri nyuma y'urugendo twababwiye uyu mugore yakorewe n'umugabo we n'ihohoterwa n'itotezwa kugeza aho ava mu rugo aba bantu mwibuke ko uyu mugore yavuye mu rugo rwe ahunga uyu mugabo mu kwezi kwa 11 umwaka ushize kubera iki abishyize hanze uyu munsi impamvu abishyize hanze ni plan B yuko uyu mugore yari yaratangiye procedure zo kwaka divorce kandi uyu mugabo yari yarabwiye reka babwire mu magambo uyu mugabo navuga ko afite ibibazo byo gutortira cyangwa yashaka gutoteza uyu mugore yabwiye mukuru w'uyu mugore aramubwira ati uyu mugore wanjye mu kwambera azaba ari hano iwanjye mu rugo imbaraga nzakoresha uko zaba zingana kose byaba imbaraga zisanzwe cyangwa gukoresha amarozi nzabikora azaba ari iwanjye ukwa kabiri kwikubisemo umugore atagarutse mu rugo azanye plan B yo guhindanya izina rya Sabi kugira ngo divorce nanayijyamo abantu bumve ko uyu muntu mu by'ukuri yahohotewe n'umugore yamuciye inyuma ntabwo ariko bimeze uyu mugabo niwe ndaya rwimbi kuko uyu mugabo afite umugore asambanya mu ntara yaratumye n'uwo mugore akora divorce ariko urwo rugo ruracyariho niyo mpamvu navuze amazina y'uwo mugore ari kumva rero mubwire wa mugabo urabizi ni umugore w'amabuno manini ni umugore w'inzobe ibyo ndi kuvuga urabizi naho atuye urahazi ntabwo atuye mu mujyi wa Kigali ayo ni amakuru agaragaza ko mfite amakuru yose rero wowe n'amabi yawe ahubwo ni wowe babishyira hanze so ahangaha ndashaka kugira ngo umbwire hababye tugaruke kuri nyirabutisiga bagiye bagafata bagakoresha bigenda bite uyu mugore arahanwa nande na RMC kandi ari umuturage cyangwa arahanwa n'inzego z'ubutabera zibishinzwe jambo ni ryawe urakoze Godfather ndabashuhuje ku impande zombi zishobora kumurega ariko urakoze no kudukebura kuko Isimbi TV ni media institution iri registered Sabe n'umunyamakuru wanditse ibyamukorewe bifitanye relationship n'akazi kubera yuko urumva ni abantu bahuriye muri field y'akazi maybe ya coaching aho kugira ngo wenda ubutaha twari kuzabona n'impanga zifite ikarita zikora mu buryo buri professional atari kuvuga ngo ni social media gusa ariko sofa uwo bireba ni Sabe ku ruhande rwaramutse yiyambaje RIB ubu ngubu ikirego cyahita gitambuka ibihano byo wabibonye nuza harimo amafaranga n'igifungo kugeza ku myaka 5 kuko ubu buryo bwo yabikozemo yakinishije ikintu ashobora kuba atazi uburemere bwacyo kuko YouTube ni mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa niyo definition umuntu ashobora kuyakora ko n'ibyaha bikorewe kuri internet donc ni intuzana urusobe rwa mudasobwa ni computer nyinshi cyangwa servers nyinshi ziba zifashishijwe kugira ngo bibashe kugira icya kabiri ni ku mbuga nkoranyambaga donc ni muri rubanda iyo bigarutse bikaba kuba umuntu ashobora gutega ibyo wavuze bishobora gutuma atakarizwa icyizere cyangwa agaciro donc bimusenya muri rubanda bisenya reputation yiwe ubwo urumva ko birongera niho bigaruka bigahinduka icyaha ikindi nubwo ufite voice note
ntabwo ushobora voice note abo bantu babiri bavuganye ngo ntabwo ushobora kuzikoresha nk'ikimenyetso mu rukiko urimo kwiregura kubera yuko izo voice note utari umwe muri abo babiri bazihererekanyije nta burenganzira ufite bwo kuzikoresha cyangwa nta n'uburenganzira ufite bwo kuba warazibonye. n'aba bantu bajya babyuka gutya ugasanga ufite voice note yenda waguye kuri voice note, reka mvuge umuntu tuziranye nka Christophe Pascal na Christophe hari ibyo bavuganyeho ugasanga hari umuntu wundi uzifite kandi twabivuganye igihe na Christophe inbox. Icyo gihe bishatse kuvuga ko wazibonye gute? Swat winjiye muri inbox yanjye cyangwa winjiye muri inbox ya Christophe, kandi nureba nabyo muri cyber crime bigize icyaha kuko kwinjira muri mudasobwa y'umuntu utabifitiye uburenganzira nabyo ubwabyo ni icyaha gishobora kukugeza kure imprisonment kugeza ku myaka 3. ubwo rero abano bantu nabo bakunda kuza kuri social media bagaplayinga voice note yabaye cyangwa discussion ya telefone yabaye hagati ya runaka na runaka atari umwe muri bo wazibihereye, ntabwo ari icyakurengera mu rukiko. Icyo ni kimwe. Icya kabiri nabyo bigize icyaha gishobora gutuma nabwo ukurikiranwa kuko already winjiye muri computer y'undi muntu. Telefone ubwayo ni computer, WhatsApp ni server, donc ni urusobe rwa mudasobwa. Donc aho hantu iyo uhinjiye amategeko ari clear. Iyo winjiye muri account y'undi muntu atari wabiguhereye uburenganzira, kandi najya muri uburenganzira bushobora kuba verbal mu gihe mukirimo kumvikana, ariko bwakabaye bwanditse mu gihe bigeze mu rukiko. nkaba naraguhaye procuration bwa ni Godfather, akira username yanjye na password, ufite uburenganzira bwo kugira nkagusinyira nka kwa kundi n'ubundi abantu bakoresha YouTube barabizi yuko iyo nshobora kukugira undi mu administrator iwanjye nkavuga okay, wowe privileges zawe kuri account yanjye ya YouTube nizi njye nkasigara ndi owner, wowe ukaba administrator, undi akaba manager, undi akaba privileges muri account zigenda zitandukana. Donc mu gihe uwo muntu atabiguhereye uburenganzira rero cyane cyane bwanditse, nabwo izo voice note, izo text messages ntabwo uri suppose ko warazibonye, ntabwo ari ikintu cyakurengera. Murakoze. urakoze cyane. Hanyuma ukambwira ko kugeza amasaha tubonye umuntu wahagurutse, sa nk'uwari ujabiriye gato, tubonye umuntu wahagurutse, ndashaka kujya bwansubiremo, tubonye umuntu wahagurutse aragenda akora ibintu nka biriya, Sabe afite uburenganzira bwo kumutwara muri RIB cyangwa arabanza yitabaze RMC nk'ikigo kimugenga, bigenda bite? Oya, aragenda direct amakuru RIB kuko iriya ni crime, ntabwo ari intuza, ntabwo ari ikosa mboneza mu bantu, iriya ni crime. Yamusebeje, biragabanya, birica business yiwe, biragabanya reputation yari afite, birangiza isura y'ubunyangamugayo yari asanganywe. Ubu ngubu umuntu ejo bundi uzongera kubona agiranye interview n'umugore we bizaba ikibazo, uzabona agiranye interview n'umwana we bizaba ikibazo, umugore we iwe mu rugo ni ikibazo, ababyeyi famille DJ Brian yabigarutseho neza, afite ba nyirabukwe, afite ba sebukwe, afite ba nyina wabo, afite ababyeyi, afite abana. Twibukiranye yuko ibi bintu dukora n'abana bacu bazagira igihe babibone biri online. Ushobora gusanga ufite umwana mukuru nawe ubasha kujya kuri YouTube agasanga papa barimo baramuvuga ngo yararimo gukata hano muri hoteli ngo ari kumwe na runaka, ngo nuko ngo senya urugo rwa runaka. Iyo ni shock emotionnel urimo gukora ku mwana. Ese arataha ameze gute? Ibyo ni ibintu byanga bikunda bishobora no kongera le dommage urukiko rushobora kukugenera mu gihe waba utanze ikirego kuri RIB yakurikirana icyaha cyakozwe ikagishyikiriza parike ikakiregera mu rukiko, ariko nawe ushobora kuza nka partie civile ukaregera noneho impozamarira zikomoka ku cyaha waba wakorewe. Niba ari umusubscriber umwe wavuyeho ukabigaragaza, niba ari umuntu wakwimye interview kubera ibyo ngibyo ukabigaragaza, bikaba quantifié, bikajya mu mibare, ukagaragaza amafaranga urimo gutakaza muri business, ukagaragaza agahinda wagize, byose ukaba wabigaragaza, nuko urukiko rukagena impozamarira zijyana nabyo. Urakoze cyane. Ahangaha hari itegeko, nta ngiye kukurekura wihangane. Hano hari itegeko, wadusomera iryo tegeko? Ndabizi ntabwo biza kukugora, warikishamwe amaso paragraph ya mbere hejuru ukatubwira kara karongo ka mbere, ukatubwira waba ukoze. Abababye
network yamujyanye twabonye hari Uh, itegeko nda niba nda bita nda ndahari nuko nari nibagiye kwanimutinga microphone. Urumva icyo itegeko rivuga cya mbere, kimwe n'uko gutangaza amakuru y'ibihuha, umuntu wese ubizi yifashishije mudasobwa cyangwa urusobe rwa mudasobwa atangaza amakuru y'ibihuha ashobora guteza ubwoba, imvururu cyangwa ihohoterwa muri rubanda, cyangwa ashobora gutuma umuntu atakarizwa icyizere, aba akoze icyaha. Iyo bihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi ya miliyoni 1 ariko atarenze miliyoni 3. Godfather najya nkubutse yuko ihazabu iyo ijya mu rukiko uyiverisa muri leta itandukanye na dommage cyangwa se impozamarira uwakorewe icyaha noneho bashobora gusaba. Ni ukuvuga ngo umucamanza we akasura urwa rubanza aravuga ati okay, wamusebeje biragaragara, byatumye atakarizwa icyizere muri rubanda, abantu barimo baramuvuga gutya na gutya, murabona ibyo wavuzeho ubwawe icyo byateye ku mbuga nkoranyambaga, ubwo rero icyaha kiraguhama. Hanyuma rero nk'umuntu wahamwe n'icyaha, icyo ugomba gutanga mu isanduku ya leta ni iyo hazabu ingana na miliyoni 1 cyangwa 2 cyangwa 3. Ariko noneho bidakuyeho ko Sabe nawe ubwe ashobora guhita atanga ikirego cyujuje kuri icyo ngicyo, akavuga ati rero ukurikije ibyo wakoze, dore ibyo wanyangirije ngiye muri business yanjye, dore ibyo wangije ku mutima wanjye, dore ibyo wangije muri famiye yanjye, urangomba miliyoni 8 cyangwa 10 cyangwa 15. Ibyo ngibyo bikaba nabyo byakwiyongera kuri za zindi 3 baguciye, zikaba zazamuka zikagera muri 18. Ikibazo cya mbere, ese uriya mugore arazifite? Simbihamya. Ese azakora yishyura aramutse afunguwe? Ubwo nabyo ariko ryaba ari ideni arimo azahora yishyura igihe cyose. Ikindi cya gatatu ni uko ntago personally ntago nigeze mpura na Sabe, nubwo dukora umwuga umwe ariko ntabwo twigeze duhura. Ntabwo nzi etat d'esprit yiwe, ashobora kuba ari umuntu ubabarira akabireka bikagenda, ariko ashobora no kuba ari umuntu utapfa kubireka ngo bigende, akaba yavuga ati okay, kugira ngo nanjye ibyo wangije bigaruke, ngiye kukurega, urukiko ari rwo rudukiranura rugaragaze ukuri kw'ibyo wavuze niba koko ari byo. Icyo gihe rero akabikora kugira ngo aclearing izina rye d'abord, hanyuma n'ibyo wangije muri business ye no mu rugo rwe no muri famille no muri rubanda baramufite icyizere, nabyo akaza kubigaruriza aho ngaho. Ça dépend na etat d'esprit yiwe n'uburyo asanzwe abayeho, ariko hari umuntu udashobora kureka ibyo bintu bigenda gutyo. urakoze cyane. Aho ngaho tuvuye mu rwego rw'amategeko, reka nkuzane noneho, niyo mpamvu nagize amahirwe kuba ngufite nk'umunyamategeko cyangwa ndetse n'umunyamakuru. Reka tugaruke ku ruhande rw'abanyamakuru noneho, cyane cyangwa itangazamakuru. Niba wakurikiye amagambo yakoreshejwe n'uriya mwana w'umukobwa, hari ibyaha biri muri kiriya kiganiro cyangwa muri biriya biganiro, hari ibyaha birimo. Aha ngaha ugiye kunsubiza nk'umusesenguzi. Nimugoroba nigeze kumwumva kuri space. Mu by'ukuri kimwe mu bintu bigira icyaha ni ibintu bitatu. Hari igikorwa ubwacyo wakoze, icya kabiri kuba kibujijwe n'itegeko, icya gatatu ari nacyo kiremereye kugira ngo umuntu approvinge crime, impamvu wagikoze. Ubwe kiriya gihe burya yishinja icyaha, kuko yavuze ngo muze gukurikira kuri YouTube part 2, kandi part 2 yayisohoye. Bishatse kuvuga ko icyamukoresheje icya kabiri kwari kugira ngo akurure aba viewers baze gukurikira part 2, nayo bityo nuza business izamuka. Icyo ni kimwe. Icya kabiri, niba koko yarakiriye amafaranga y'uriya mugabo, nayo n'indi mpamvu, donc aba yabikoreshejwe kubera indonke. Icya gatatu, niba yarayakiriye, bishatse kuvuga ko mu gihe RIB yaba irimo gukora investigation n'uriya mugabo ntiyasigara any contract yaba yaragiranye n'uriya mugabo ikagaragaza yuko hari amafaranga yamuhaye cyangwa hari uburyo bw'indonke yaba yarakiriye kugira ngo nabwo abikoreshe biriya, nabwo uwo mugabo nawe yaba ari complice cyangwa se yaba ari nawe wanamukoresheje icyo cyaha a priori. Bishatse kuvuga ko nawe atasigara. Icyo nacyo kiragira. Noneho rero mu bindi bintu nigeze guhura na extrait y'ikiganiro yakoze, arimo kuvuga nyine ko Sabe ngo yagize gutya na gutya, yagize gutya na gutya, ngo umugabo araza agera n'aha n'aha,
ngo arabafata ngo nuko ngo amuhereza amafaranga ngo ntabwo yamubonye ngo ariko ngo bavuga yuko ngo yaramuhaye amafaranga yo kujya kwishyura icyumba. Ibyo byo nabyumvishe. Rofeti yo kuba ari we ubwo urimo kubyivugira, iyo biba byarabaye ntabivuge, nta muntu wari usipoze kubimenya, nta n'icyo byanamurebagaho, ibyabaye byose nta n'icyo byanamurebagaho. Kubivuga rero nabyo ubwabyo bigize iyo elema yo kumusebya byo ubwabyo. Arabitangira ibimenyetso, Josepa yaramufotoye, ikibazo ni kimwe, ese yarindeho kumufotora niba uko atari RIB? Tuzi twese amategeko agenga kuba wafata amafoto y'umuntu muri public, ushobora kumufata, ariko uwo muntu nuza tekinike za photography zifite icyo zivuga. Ni ukuvuga ngo nshobora kugufotora uri muri background cyangwa se uri muri decor y'ikintu ndimo gufotora kiri muri public, ariko mbujijwe kugufotora ari wowe purpose y'ifoto yanjye, amweke naba ndi umunyamakuru ukaba uri muri evenoma iri public, uri umutegetsi cyangwa se uri umuturage wayitumiwemo. Ariko ubundi buryo bwose, kuko ifoto igira parte eshatu, igira foreground, ground na background. Donc nk'ufotoye muri foreground it's fine, nk'ufotoye muri background it's fine, ariko nk'ufotoye ukajya muri ground bishatse kuvuga ko ari wowe focus yanjye. Icyo gihe hari uburyo mbibazwa, ko ni tekinike za photojournalism, buri muntu wese wize journalism arazizi. Ni ukuvuga ngo rero n'iyo foto nayo yakwibaza, se wari ugiye guhunahuna iki muri parking y'abandi? Nabyo ni iki kikubwira icyo yaramuhereye ayo mafaranga? Icyo waje kukibwirwa n'iki? Niba uvuga ngo wamuhaye amafaranga, ibyo byose warangiza noneho kubitangaza ubifitiye ubuhe burenganzira? After all, kuvuga ibitekerezo byawe it's fine, ni uburenganzira bwa buri muturage, ariko gutangaza amakuru ni indi dimension, kubera yuko abantu batangaza amakuru bafite urwego rubabazwa. Abatanga ibitekerezo byabo it's fine, n'uburenganzira bwa buri muntu, ariko abatangaza amakuru bafite uburyo babibazwa. turi bayire n'icyo bita social responsibility, uburyo tugomba kurinda sosiyete ibibi bikomoka ku makuru tuba dufite. Ni ukuvuga ngo nubwo hari amakuru ushobora gutangaza, ariko ashobora kugira ingaruka kuri sosiyete, ashobora kugira ingaruka ku bandi bantu, mfite inshingano zo kuyagumana kugira ngo hatagira ibintu yangiza. Nshobora kuba nzi amakuru y'ibyabereye ku rugamba runaka, nshobora kuba nzi amakuru y'ibyabereye ahantu, ariko iyo social responsibility ivuga yuko ngomba kurinda rubanda, ni inshingano zanjye kuri rubanda niba ndi umunyamakuru. Niyo mpamvu dufite urwego ruduhagarariye rushinzwe kureba niba koko izo social responsibility tuzubahiriza. Ariko rero nturi umunyamakuru, harya ubwo urwego rugucunga n'uruhe? Ubwo ni RIB irabikubaza rero uburyo yabivuzemo, kandi noneho akirinda kuvuga undi muntu. N'umugore avuga ko bari inshuti ntiyamuvuze, ariko yagomeje iteka akurikirana izina rya Sabe. Kubera iki? Ubwo nicyo yazasobanura imbere y'urukiko cyangwa se imbere ya RIB igihe yazabibazwa. Kubera iki ugaruramo izina rya Sabe arore ko undi muntu wamugiriye ibanga? Ese bose iyo bavuga muri anonima ko ntacyo byari bigutwaye, kubera iki wafashe izina ry'umuntu uzwi uriribata ku bushake? Ugamije iki? Ngaho aho ibyo bintu bishingiye. urakoze cyane, reka ngushimire. ntabwo twese zo gutinda, azonga abantu mwumvishije imva n'imvano y'iharabikwa rya Sabe twabivuye imuzi. Sabe yaraharabitswe, ntabwo higeze hagaragara ibizibiti bye byavuzwe. Niyo makuru dufite, ariko isi buriya ibibitse byinshi, we never know. Reka twihute. Abdul, uraho? Abdul Nyirimana, umunyamakuru, uranyumva? Ndebere kandi aho uzi itangazamakuru, ariko ndebera, fungura mikoro yawe. Abdul, uranyumva? Ndebere kabutindi. Uranyumva Brian? Kamanzi manureshyana twakazamake. Brian, wamaze gushira umutima mu maso ku bantu muri aha hejuru? Ndashaka muri kuri dashboard mwumvishe ikitegeko ribivuga. Nyirabutisiga baramuniga n'inkari, ntabwo azana ibintu byo kwitsinaza aza ku mazina y'abantu akaza kuyurira, baragukanda ijisho.
So gahunda ukuntu imeze rero, ndashaka kubwira abantu bari muri Amerika, muri Leta Zunze d'Amerika, abari muri Canada, nimukande kuri dashboard murebe, murahasanga ifoto yitwa Mami Beautiful Salon. Abangaba ni akasamutwe, abangaba bagukoraho ukaka, abangaba bafite amavuta y'abagabo, abana, abakobwa, abagore n'ingimbi, bagira n'amavuta y'umwana utarava mu nda. Abangaba bagira amavuta atagira any chemical, bagira amavuta ari organic. Nimubegereye babaha amavuta, mwisige muse neza mbaterete. Dore na ikintu mfa namwe cyane cyane abantu mutuye muri diaspora, usanga mufite uruhu rumeze nk'urw'ikigushu. Kuki mutegera abantu bakabahereza amavuta uruhu rwanyu rugatoha rukamera neza? Ibi bintu birashoboka mwegeye iyi company bakita ku ruhu rwanyu, bakabitaho mugacya mugasa neza. Iyi ngiyi beauty salon rero ikorera muri Ontario n'ahantu bita Hamilton. Amavuta uri muri Amerika muraganira, amavuta akugeraho mu gihe kitarenze iminsi 5 n'irindwi. Muri Canada ni hagati y'iminsi 3 n'iminsi 5, aho waba uherereye muri Canada hose bakaguha amavuta ugasa neza, ugasa nk'uku nguku nsa. Murabona ko nsigaye afite ubwanwa butoshye, iyo murebye isura yanjye mubona ukuntu nsigaye ntoshye, meze nk'umwana unywa igikoma cya nido. Nta yindi mpamvu ibitera, ntabwo ari uko mfite melanine nyinshi. Ibi ngibi biterwa nuko nisiga amavuta yo muri beauty salon. Ni amavuta akorwa mu binyampeke ya za proteine murya zikajya mu nda, ngewe nzishyira ku ruhu ngatoha. Niyo mpamvu mubona afite itota ariko tameze nk'irya cya gihomora. So reka mbabwire nti, umuntu ushaka amavuta, ushaka amasabune, ushaka vaseline z'abana, wahamagara ku 905531 cyangwa ugashyiraho place kuri iyo nimero, ubundi ukabandikira kuri WhatsApp bakagukorera delivery, amavuta bakayaguha. Bagukora bakora consultation. C'est quoi ça? Aba bantu iyo ubahamagaye bagaha orientation y'uruhu rwawe, ubundi bakarwitaho kakahava. Bati kuri Amazon bite? Kuri Amazon as soon as possible ibicuruzwa byabo biba byamaze kuhagera, ku buryo tuzajya tubahereza link. Kuri iyo foto nuyikandaho ukajya kwa Godfather, urasanga hari link, ugende usure aba bantu bafite uruganda rukora aya mavuta. Bakwigisha gukorera massage umubiri wawe utabanje kujya kure, ukikorera massage. Bakubwira byinshi ushobora gukorera uruhu rwawe rukagenda rugacya. Erega abantu tubakunda bitewe n'ukuntu musa. Ureba umwana wo mu diaspora arasa nka rutumivu, kaza uyu nguyu, iyi niyo diaspora batubwira kujyamo bikagucanga. So reka mbabwire ntimwengere rero Mami Beauty Salon, bagende babakoreho babiteho kandi babeho orientation yo kwita ku ruhu rwanyu. Ibindi muzaba mubibona bizagenda neza cyane. So this was Godfather. Ntekereza ko kubyerekeranye n'inkuru zavuzwe kuri Sabe mwiyumviye neza ko ari igihuha. Ndababwiza ukuri, ni igihuha cyambaye ubusa, nta kuri kwarimo. Twavuye imuzi, aba bantu no guhindanya izina rya Sabe, twabisobanuye. Ariyo mpamvu hagomba kwamagana aba bantu bashatse guhindanya izina ry'uyu muntu. Mbibutse, nge Sabe simukunda, simwanga, sinamukunda. Sabe yakoze ikiganiro gituka aba diaspora, haza nyirabutisiga ngo yarivuye muri DC, irazibeshya abantu babwira ko ngo abantu ngo ba diaspora ngo no gufata ngo t-shirt ngo y'amadolari 20 ngo yifata ideni, ngo yaburaga ngo fiyo yo gushyira mu modoka ye, yari umudandaza amagara. Kuva icyo gihe nanze Sabe n'ibiganiro bye, sinongeye kujya mu biganiro bye ngo mbyumve. Niyo mpamvu ngewe Sabe sinkunda ibiganiro bye, Imana ahora atega abantu iminsi. Ariko ibyo ngibyo kuba ntamwiyumvamo, ntabwo nabona abantu bari kumugambanira ngo adufata ngo ngewe nceceke kuba ariko no, ntabwo ariko bimeze. Kuri iyi gahunda Sabe bamugambaniye bigaragara. Uyu mugabo ni indaya butwi, ariyo mpamvu tugomba kumwamagana, hanyuma tugasevinga. Ega nubwo Sabe adashobotse mu maso ya Godfather, yafashije Kanimba aravurwa, yafashe Mama Nika aravurwa, n'ibindi bikorwa yagiye yakora byinshi cyane. Ariko ngiye impamvu namugira n'icyizere cyinshi mu byerekeranye n'imikorere nuko ari inshuti ya Gahongayire, kandi Gahongayire ngo arukunda y'amafaranga amafaranga y'abantu. So rero hagati aho ngaho Sabe mu yandi magambo, none se nake kuvuga ukuri, mu yandi magambo Sabe yahohotewe, yakorewe akagambane. Uko niko kuri, yakorewe akagambane n'uyu mugabo. Uyu mugabo nakasamutwe, uyu mugabo nakasongoyeho. Mujye mureka tuvuge ukuri zikamwo zitahanye. Ngiye kuba ntakunda Sabe sinabona bangamirwa, ntabwo ngewe ntamwiyibamo kuko nibamo kinyusi. Niba mubizi Bruce Melody n'umugore bwe yaraje hano arantuka,
ariko njyewe nabonye abantu batari kumwamamaza muri Amerika navuga abanyarwanda nuko mwabaye mwakabaye muri kwamamaza Bruce Melody sibyo tuve kuri uwo muwabonye ibyo nakoreye Emmy so njye singira mu nyangire nakurikiye amakuru muzi ko space nakoze ejo bundi naje hanga navuga ati ibi bintu niba ntuza yabikoze mu birebe niba niba sabe ibintu yabikoze n'ubundi sinamu ariko aho menye yukuri nkamenya amakuru y'uyu mugabo n'ukuntu yatoteje uyu mwana w'umukobwa akamukorera tortire kamisubiramo bwa nyuma uyu mugabo yatandukanye umudamu we muvuga ibintu biteye gahinda uyu mugabo yatandukanye n'uyu mudamu mu kwezi kwa 11 mu mwaka ushize ari ibi bintu bari kuzana hano aribwo yagiye amukuriye akavuga ati singufashe umudamu ararakara aragenda mbere yuko umudamu asohoka mu rugo ahunga uwo mugabo inzego z'ibanze zabigizemo uruhare aravuga ati dore ndagiye nta kintu ntwaye uretse abana banjye umudamu arasohoka arigendera uyu mugabo udashobotse aragenda ahamagara mukuru y'uyu mukobwa aramubwira ati erega zagaruka mutarenze mu kwa mbere nzakoresha imbaraga n'izanga nzakoresha uburozi nzajya Tanzania kumuroga uyu mugabo ni n'inkunguzi so ukwa mbere kurangiye umudamu atagarutse we ari focus gushaka divorce agatandukana n'iryo shyano umugabo yahise akora plan B yo kumuhindanya kugira ngo niyo divorce nibaho ibeho ariko umugabo agaragara neza nibwo niko bizanamo Sabe bahindanya Sabe ibintu birababaje ntabwo rero nko twakoze space ya mbere dushumika Sabe ntabwo nyina ari kubona ukuri ngo nkureke ndabizi baba ngo defada ngo wakoze ya mbere niko bimeze uyu mugabo niwe uri inyuma yo gutuma uyu mukobwa iyi nyirabutisiga uyu ngo niba ari kara uyu we baramukamuramwe amatotwe uyu ngo niba ari Clara bagiye kukuniga n'inkari uhure n'itegeko riguhora umudomo wawe ntimukaje muza muri ibi bintu gusa mwasama ibintu abantu babizamo batera intambwe niyo mpamvu ubona ashobora ejo ngo uhamagara nagusabye uburenganzira niba ngomba kugushyira kuri video kuri call ntabwo byemewe kujya gufata kuvuga kuri institution ikigo nk'Isimbi ukagenda ukabwanuka ukakivuga ugiharabika badusomeye itegeko dusanze hano bagomba kugufunga n'ibiguhama imyaka 3 kugeza kuri 5 ugatanga miliyoni 2 kugeza kuri 5 yihazabu wowe nguri gutwika ngo urashaka ngo views ngo zo kuri YouTube that is not fair so aya na makuru dufite uyu munsi ni haza ndi makuru aya niko ndavuga ngo niko biri niko bivugwa aya makimbirane yo muri uru rugo bari gushinja Sabe akasa mutwe nagiye ndacukumbura nsanga ava mbere yuko uyu mugore n'uyu mugabo bashakana uyu mugabo mbere yuko arongora iyi mpanga yasigaga agatoki ku gitsina cy'umudamu wari ufitanye amakimbirane utuye mu ntara ntari kuvuga amazina ye kuko barasubiranye ntabwo njya kuko mu ngo z'abandi uyu mugabo uwo mugore akimara no gusubirana n'umugabo n'uyu munsi aracyamwenda uyu mwana w'impanga yari yarahuye n'akasamutwe yari yarahuye n'uva gusenya so the thing is icyo tuvuga ntabwo tugomba kubona umuntu mukwera mechanisme defense cyangwa kuba adashobora gufata responsibility zo mu rugo rwe ngo azafate ikigo nka Isimbi aze agihindanye imbere yitangazamakuru cyangwa in public uyu mugabo turamwamaganye ikigo Isimbi nubwo ngiye ntacyemera uwo Sabe nubwo ngiye ntamwemera ntibivuze ko twabona umuntu ari koreka ikigo kandi gifitiye abanyarwanda akamaro twabonye fundraising nyinshi cyane niyo baba bagavura bakayiba ariko abasabirwaga ubufasha barabubonaga uwo Sabe nubwo ntamwemera nzi ko hari igihe cyageze agahuza imiryango y'abantu batandukanye n'abandi imyaka 30 ishize muri jenoside iki kigo Isimbi nubwo nge ntemera icyo yavuze kuba nubwo yahindanyije aba diaspora akemera gutanga platform agafata ikira gihomora kikagenda kikahindanya aba diaspora bikambabaza ntabwo ibyo ngibyo byavanaho ko Sabe yafashe iriya Isimbi ikagenda igahiga imiryango y'abantu batandukanye muri jenoside bakabahuza ejo bundi bakaba bishimye mwagiye mubibona ntabwo tuya tureba ibi gusa izo ni credit kuri tutabona umuntu avogera ikigo cyakoze ibintu nk'ibyo ngibyo Dr Kanombe y'amasaha yasubiye mu kazi mama nikagiye kongera gukina filime n'abandi tuzarondora
imiryango yari iratandukanye n'abaye muri jenoside sabe yabigizemo uruhare tubona batatu bane ni ibikorwa by'intashyikirwa ibyo bindi naba ntamwemereraho ntabwo byatuma ndenga kuri niyo naba ntafite ibyo nshima kuri we sinaba umuheza nguni mbona umuntu ari kurengana banyarwandakazi saba ari kurengana ahubwo turasaba inzego zibishinzwe ko bakurikirane uyu mudamu wagiye guhindanya ikigo nk'isimbi abiryozwe uko niko mbyumva Kanese mute your mic ubundi abakobwa ba kera bari baracecekaga bakumva ariko ndebera ishyano nkawe ndebera umwana w'umukobwa utarava iwabo urabangatura ukaza hano hejuru mu bantu magana atandatu ukaza ugatinyuka kuvuga b'abagabo abari b'abakobwa baracecekaga bakagenda bakicara ariko musigaye muvuga ugatinyuka umwana w'umukobwa avuga mu bantu 600 kankwereke ukuntu abakobwa bayagendaga genda wicare aba bicaraga mu gikari mu kirambi bakumva manuka ndakuvuga ntabwo ngewe mbashubije ntabwo ndi kubasubiza razisika ntabwo ndi kubasubiza iyo ngiyo umwana w'umukobwa yari kumanika ikiganza akavuga ati Godifa bya gikobwa ariko umukobwa aravuga ati Godifa ceceka mvuge uyu ni umukobwa ni ikivejuru cyaje kiraza kiramanuka kitwikubitamo abakobwa b'abanyarwandakazi bagiye abakobwa b'abanyarwandakazi bagiraga isoni bagaceceka ariko umugore aravuga ati Godifa ceceka akakuniga n'inkara akavuga ngaho vuga nyirabutisi reka ntabwo ntamworoshye ngaho vuga ijambo ni ryawe mwiza we fata ijambo ahubwo njyewe mbona tuzashwana kandi ntabwo ari byiza none niba uri kuvuga turi kuganira turi benshi nahise kubaza wowe ukomoka mu muryango w'umugore wari warasigayeho wigeze kumwa bita igishego yari afite abasirikare bita inshinzi urumva manza ukomoka muri uwo muryango ngaho mbwira ubwo nyine uko byumva niko bimeze ndashaka kukubaza ubwo nyine saba adatanga ikirego ubwo urabona akarara ari cyo bamutwara ikibazo nandi kwibaza njyewe ntabwo ndi umunyamategeko umva nkubwire sabe adatanze ikirego ntekereza ko RMC ishinzwe kureberera inyungu z'itangazamakuru yafata iya mbere igakurikirana ibyaha byakorewe abo ishinzwe kureberera ibyo ndi kubivuga nka simple individu ntabwo ngenda umunyamakuru wabisobanukiwe sheri merci beaucoup merci urumva ukuntu uvuze gikobwa ni uko bigomba kujya aho baguguhitura ngaho mbwira ngo gira ikintu mbwira abantu bari aha ngaha babwire ko nkunda aya ndacyari mutoya ntabwo ndashikura turagira ite anyway so ngayo nguko razisika ntabwo ari ivangura n'abahungu ndabamanura iyo amvugiyemo abana b'abakobwa umukobwa arazavuga ati none se razisika wibagiye ko hano higeze kuza umukobwa nkamubwira ntura wakambwira ati ngo nyumvira Godfather ndagaswe usikiza uyu ni umukobwa ni ikivejuru ni ikimanuka cyaje kikubita abanyarwandakazi ko bagiraga isoni bakajya bareba hasi Tina murebe nta mugabo uzamuka Tina buriya wagarutse harya ngo urwaye amarundi cyangwa urwaye amaso y'imbwa ngo ni amaso y'imbwa abandi ngo ni amaso y'amarundi umva ndakubwiye ngo ni ibibazo ubwo abantu bari aha bazi imiti banyandikire bambwire kuko iyo nashyizemo ndabona nagiye amaso y'umumbweti se ngaho bamaze kutubwira amategeko rero urumva ariko ntabwo yego nta kibazo wanaho mukumva bamaze kutubwira amategeko dusanze iriya nyirabutisiga iri mu kaga yakoze ibigize ibyaha ariko ubundi mwayihamagaye ikaza erega mujye mubakira nabo baze bavuge batanga ibitekerezo banatwumvishe erega wanasanga babifite ariko se nibaze babiduhe tubyumve tubimenye twumve ibyo ari byo ko ndi umunyarugomo ugumaho mfasha ariko ababaraje aza afite ibintu bifatika ijwi ry'umuntu aba ari ijwi ry'umuntu mesaje y'umuntu aba ari iy'umuntu iyi videwo aba ari iy'umuntu atwereke
ko namushumitse aranyitaba. ubwo se ntari wahanga ntiyabura. Ndategereje ndebe ko akwitaba. Shareka ntabwo yakwitaba. ubwo se unumva afite ikintu abwira abanyarwanda mwihorere. Umva nkubwire ikintu kimwe, Ntabwo yakwitaba. impamvu urwaye amaso urayizi, ni ukuri kw'Imana. Impamvu ni uko udakore nibyo, ni ibikemiko biba muri ntuza, biba mu mavuta mwisiga. Umuti nakoresha koresha Mami Beauty Salon, ndakurahiye ayo maso aragenda nkuko. nizere ko bababwiye ko muri Mami Beauty Salon ari ibindi bintu. Ese ko amavuta atangiye kuyisiga wababwiye? Ni amavuta akura mu kushi ku mutima, uyisiga ku ruhu akakora no ku mutima. Tugaruke kuri topic none se. Oya ariko njyewe mumbabarire, niba hano harimo abanyamakuru nibo njyewe ariko ahubwo njyewe mumbabarire munsobanurire ikintu kimwe nifuzaga gusobanukirwa ubundi nkigendera, kandi nasize muri kukibaza nuko nari mbaje kujya mu kindi cyumba kugira banshyiriremo umutima mu maso. RMC iyo umuntu aje agafungura YouTube channel akabyitangariza yuko atari umunyamakuru w'umwuga, ndetse akaza agatangaza amakuru, akaza kugiraho ikibazo ku bandi banyamakuru, cyangwa se wenda akaba yashyirishamo nk'umunyamakuru mugenzi we gutya, kandi we w'umwuga, hari itegeko ribihanira cyangwa umuntu wese azajya abyuka yifungura YouTube channel avuga ibyo ashaka? Tuje gusanga dushaka umunyamakuru aza dusobanurire, turaza gushaka umunyamakuru hano dusobanurire. Haba ababyeyi wagira ikintu ufasha uyu umushabitsi uyu nguyu nawe agira imirimo myinshi, numfasha ukampa iminota 2 ukaza ukamusobanurira waba ukoze. Ariko nibidakunda turakora copy paste y'ibyo watubwiye. Oya ntari bigusa nanone ataransubiza ngo baramukanda ijisho nguriya ngo nta nubwo none RMC ari imuhamagaza, nubwo amakuru mfite bivugwa ko byako se birashoboka. RMC ariko yakabaye ifata iya mbere igahita itanga, ariko se mwazamutse waswaki. Nibyo nanjye mba ndi kuvuga ko nka RMC ariyo yakabaye ifata iya mbere mu kurwanya ibyo bintu, kuko njye ntabwo numva umuntu ukuntu akosha cyako z'abanyarwanda natwe turashukika kweri. Umuntu araza agafungura cano akabibibwirira sha dusigaye reka ndwara amaso kabisa, handi tukibona. Ntabwo wabwira ukuntu umuntu aza akipresenta akavuga ati njyewe runaka, njyewe naje gusanga abantu bo kuri YouTube mubikuramo amafaranga, nanjye ndavuga ni ngiye gushinga YouTube channel. Rero umuntu nk'uwo rero iyo ashaka amakuru afata amakuru yose abonye, amakuru atagira ibimenyetso, ari gukora ikiganiro umukobwa yaravuze ngo njyewe ngo mfite ngo gihamya, ngo njyewe mfite gihamya. Njye ndibaza nka gihamya kiba gikenewe mw'uno mwanya ni amafoto, na video, cyangwa se ayo ma voice note. Bari kurya akantu se bari kwesurana, nari batwereka bari gusohoka muri hoteli wa, kuko kwesura nabwo bishobora kudashoboka kuko kereka ubwo aribo bayifatiye. Ariko se natwereke noneho agera ahantu aravuga ngo mama Nick ngo ni wuze ukuri, ngo ariko ngo nuko ngo wenda ngo niwe wazaga akatubwira gese ikiganiro bagomba gukora ngo bagikoreye amasaha ya nyacyo. YouTubers afite uburenganzira bwo gukoresha YouTube channel ikintu cyose ashaka igihe afitiye uburenganzira yahawe na RMC bumwemerera kuba umunyamakuru. Nubwo nyambona hari nabo ngo RMC herezo icyo gipapuro kibemera kuba abanyamakuru, ariko ugasanga ku ma YouTube channel yabo ni amatiku gusa, ni uguteranya. Ikindi abanyamakuru ko mbizi neza ko muri hano muri ahangaha mwaje guhurura, ndabizi ko ibi byose dore nkubeshye se ibi byose biri kuvugirwa mukanyuraje ubusanga kuri YouTube babya uploadings. Oya ibyo byo baba umvamo katsindwa n'Imana mwe nimujya kwa uploadinga mufate kano gace kari kuri kwamamaza aya mavuta, nimutabikora YouTube ubwo YouTube nje ndabagaburira ndabatunze rwanda abenshi ndabatunze kabisa pe amakuru ndabatunze abanda batunze, ariko ntacyo bintwaye. Urumva bagomba kubatunga, mugomba kurya kuko nakoze ndabatunze nose ko batagira content, ariko mba mwabyohemwe
mugomba cyokoza mana gufata oya nta content n'imwe bagira ni ntayo ukuvuga niyo ngo mpamvu baza gufata noneho ibyanjye kugira ahangaha kugira ngo wemere ko nta content n'imwe bagira bafata gutya uku nguku imeze uku nyine ino live imeze ino space imeze akaba ariko bayiterekaho unaka uku nyine baraterura bakagenda bakabandika hariya bakajya kwishukira rero izindi njiji nazo zitazi wagwani igenda igasoma ibintu igahita avuga ngo ngo nuko ngo bimeze njyewe nahuye n'umuntu akazajya ambwira ngo nanga runaka ambwira umunyamakuru ngo ndamwanga si umwangira iki ngo kubera ko ngo numva bakunda kuvuga ngo ni ukuvuga ngo we nta nubwo amwanga ku giti cye nta n'ikintu bahuriyemo ariko kwera iyo wanga umuntu ngo kubera ko ngo wumvishe ngo ba runaka bamuvuze uwo muntu mukaba mutarahura mukaba mutaravugana mukaba mutaricarana nta gikorwa na kimwe murahuriramo nta n'umuntu murahuriraho nta ariko ugasanga gusa ngo uramwanga tu ngo ndakwanga kuko ngo ba runaka ngo bavuga ngo umeze gutya na gutya kweri ahubwo ngira ngo isimbi mwakabaye muyishyigikira munayisabira kugira ngo ikomeze igire abantu benshi bayireba kubera yuko niba tumaje kubona umuntu umwe cyangwa babiri batatu bayijyaho bafite ikibazo sibyo akagenda akavuga ati ngewe nagize ikibazo byanyendekeye gutya ngewe ndabafite benshi cyane natanga ubuhamya kabisa bagiye bamerewe nabi ariko bikarangira bavujwe tukanabibona n'ubuhamya bw'uko bakize izindi YouTube channel mukora iki mukora iki kuki mutaza n'umuntu ngo byibuze mutwereke ko mwamuhinduriye hari ikintu mwamuhinduriye ahubwo murabura gufata abo bantu bahindurira ubuzima bandi niba umuntu arwaye niba umuntu aje akarira buriya ugira amahirwe n'ugira uwaririra ibyo muvuga ngo abo bagore baraza bakarira buriya ufite amahirwe wabona ahantu uza ukaririra bakakumva kuko hari nawe ujya kurira bakabona kubatera iseseme ibyo ni njyewe nuko yerekana mubwire njye nuko namenye ukuri kandi ntabwo ngiye njya ngambanira ukuri naho ubundi nanjye sabe simbi rwose pe ariko reka nkubwize ukuri Godfa rwo ibi bintu sinzi uburyo tuzabivugamo sinzi ukuntu bizagenda iyi ngeso yo kuba umuntu yakora ikintu cyiza ntibakivuge ariko haba ikintu kibi ewana bakagitiza umurindi kabisa no ibyo ngibyo ariko ni kwisi imeze ni hose batitaye ku kuba uwo muntu afite umuryango batitaye ku kuba uwo muntu afite umugore cyangwa n'abana ukagenda ukamuharabika ariko ubu ngubu njye ndibaza ubu muribaza nko mu rugo rwa Sabe ku munsi wa mbere iyo nkuru igisohoka ngo bamufatiye ngo muri hoteli ngo byagenze gutya na gutya ngo amafoto n'amavideo yari hanze urambwira ngo mu rugo we byari bimeze gute uwo munsi ushaka kumenya warumbajije ngo byagenda gute ahubwo byaje nawe umbwire wenda mu rugo rwe hari ubwo ubuzi ngo uri gutwika cyangwa uri gushaka guharabika umuntu uri kumva ariko none ugasanga hari ibindi uri kumwicira inyuma ugasanga muri urwo rugo rwe ubwo naho hatse umuriro nyamaza nta ariko ubundi ngewe umunyamakuru uzajya uza afite ibimenyetso rwose pe ahubwo bajye banamuha n'imidari ariko buri muntu wese nuko uzanga nk'uko umuntu aza hano kuri space akavuga ati dore ngewe mfite amajwi ngaya akayakina tukayumva cyangwa se runaka yambwiye ibintu bakamufata screenshot bakayipininga hano hejuru tukabibona ariko apana kuza kuvuga inkuru mana yo mu ijuru we sinzi yewe reka nkubwire ikintu kimwe urabizi ko njye nta miyaga ajya nshyiramo sibyo nta miyaga ariyo mpamvu ubona abantu bose banyaga nta n'ubundi ariko unarebye n'ubundi ni yare ntawe njya kwa nyina ndabazi urumva baravuga ngo uzakwanga kuko amubwije ukuri n'ubusanzwe azaba atari umukunzi uzamureka atumuka agende urumva ndakubwiza ukuri yaba njye nawe Sabe simwemera kubera ko ikiganiro ku badiasi agaheza platform warabivuze rwose nabivuze Sabe simwemera ariko sinabona simwemera n'ibintu sinjya bireba urumva ariko n'uburyo akoramo ngo biriya bintu byo gwe Imana ahora mu maganya Imana izagufasha ngiye Imana iyo Mana yanyu mura mubesha abanyarwanda ngiye murabizi ko mvuga kugira ngo umuntu ave mu bibazo arimo haguruka ugenda ukore wivane mu bibazo urimo ntabwo aya maganya ya buri munsi ibintu byo bisha abanyafurika abantu bahora baganya take action muhaguruke mugende mukore mubone amafaranga mwitunge muve mu bintu byo gusenga ngo Imana izabafasha ibyo ngibyo tubyumvikane sase Sabe rero bira bintu byo gwaratega abantu iminsi Imana irahari Imana ibyo bintu Imana irahari nyine ariko kugira ngo abantu bihanganisha abandi ibyo bituma rero nakuri ibiganiro bye kuko I don't believe in that
belivinga mu gukora ukibeshyaho ntabwo belivinga imana twebwe rero tubirivingira mu mana hazi niyo mpamvu bibaho uzajya kujya kudija maze iyo mani gutunge cyangwa